Ferenc aga, vii și la Afi. Unde o pe voi ori? Sunt la avocate. Păi ia. Ia tu, bătă, că există nimic. Păi mi-e țin, atunci la trebuie o mută. Nu, nu mă ajută. Păi care te fac de la tine? Koranabuhanga. Thank you.
Siokuzangara. Shaka kumfasha se? Eh? Ashiraho hagati ku igihe hejo kuri kuri shaka. Eh. Mu foto re nawe? Eh? Yego. Eh? Yego. Shaka kujyamo nawe? Ka ujyamo. Eh? Ko wirutse? Ubugiye no kwibara yica. Oya. Ari kubabarira ho. Bakinyibara ho.
Sawa. Yerewe. Yego yego. Birashimishije kabisa. Kugira ngo isaha izuzure ko hari ibibazo ra. Murakomera. Eh. Eh.
Aha, kuna ndabona mparambye. Rihano. Shaka ayangahe ya yandi bebe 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 muze mutanga makara gereza tanga makara ubwira ze baramushaka Wepa.
Elsa, you take her. Yes. Let's go for it. Asa, can you come there with Shah and Gira Makuruya? Ndirimbo zabo mu miyove banyine n'ibyumba. Zindi mbo ko ari zo mu miyove banyine n'ibyumba. Abantu bazigira nabo mu miyove. Ndururu. Sai o que papai usou assim? Não, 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 ibiryo nangahe? Mutere maganinani, mvanje n'igihumbi. Eh, mvanje nyuma murayitanga? Numva ari nyumba cy'ibishyimbo n'amagana 5 kuzana. Eh, iyo hajemo ibirayi bita b'igihumbi. Imyumbati na voka. Imyumbati buradesi. Eh. Ubwo ufite turuwasa warya imyumbati na voka. Voka kwihenda. Ei, arahantu nanyuze. Mbajije ngo nti nsamasanga ibisate byo kwako ndi batekura bizatu. Mbajije nti ibirayi nangahe. Arambwira ngo igisate ni 400. Umva nagiye neruka. Ibirayi nangahe. Igisate cya 400 ndese. Ewe. Você vai dar um beijinho? Você vai dar um beijo? Se o papai sair agora, Eu não sei se você está fazendo isso.
Soma kwa papa Yesu. Nagiye kuri soma kwa papa Yesu. Umuntu ukunda saa saba, wayihitira ngo byo kandi akunda saa saba ure. Ndetse n'abantu bari gusa munani. Yiza amafaranga baje gukorera. Uheze umuntu ujya amasaba ashaka amafaranga.
karamba ko nabyuka gasaha 9 nako iyo cyose baza gasa nagira nako bagamugira ngo kabihorera bawimana ntabwo baza gasaba kumwe mu tubari bagashaka kuba baba bageze ari abazanye n'abagabo akagiye guhamaga ukabihorera ntabwo nzi ko nta mafaranga bazanye batayaza nase ntibishyuraga mbere abantu bizira asa ntibishyuraga mbere kandi nabaye wagazanye umugabo bavanye mu kabari akakubwira ngo umwishyuze mbere si icupa rimwe yaguraga se akagenda rimwe ryonyine se hagiye baza kandi nka bane nuko baba batashaka kubyuka nawe nyine wananiye kuba wizo bazaga sinange bawizo Nibyate rona ariyo nuko Yati wanuwe nzina imba igira amafaranga imba ntayo Duze nabaga nzi kunza ni ibihumbi hejuri 10 nkanga kuza ariko umunje usa ngo pete nitsingira zengiza ko isinzira uvuye handi wasinze Abaga bukiye so mundi sa abaga sa 11 sa 10 Saka pak Ah ngakye nubundi hari ubije abirihemo babebe n'abandi atekereza ko toraje Zero. Karindwi kabiri. Karindwi gatatu icyenda. Cumi n'umunani. Karindwi umunani. Ajye navuga ko wa muntu yakize. Wari kumwanga ariko rero kuba yatashye mu bitaro. Sha, hari ahantu uvuye kure. Nguki nguwo ngo uvuye kure n'ibyo uri kuvuga byonyine uvuye kure namenye amakuru neza yavuye mu bitaro basande ubaze gupfa ukazanira bya bintu mu kanwa mbese wapfuye muri mara none ubwo yaranyemara ngo ati ubu ngubu ndi muzuka mu mwere imana icyubahiro ubundi muzuka shane na muzuka ngerega bagiye bapfa mbareba abantu uri kureba gutyo none ubwo ikintu kibabaje apfa muri no kuganira reka kumuvugana wowe ukagenda ubona umuntu ahinduka kuko ari gutakaza amaraso ahinduka ariko nukubona birarangiye uri apfa mvuga kuganira neza zose amaze tumeze tuti ngo umeze neza wajya kubona ukabona narangiye ashizemo ushyira mureba rwose uri kumureba akiri kuvuga gusa ikintu yanagikubwiye ngo atabaye asa nk'aka gapira kawe aha ngaha rero nawe urugo rwa yageze aho wagwa nk'amafoto y'ukamurimbo wavuga uti si binini iki wakibaza niba ari umuntu bikana kuyobera ni uko kwa muganga badatunga amafoto umuntu umeze gutyo nuko kakazageze mu bana barabyina yabonaga nyina azutse tu arabyina naragera ku kigero nyacyo bari ku icumi kandi bagira icumi na kabiri n'igice uko bibuka iyo muganga afashe umwanzuro wo kumusezerera serumu yazivuyemo amaraso yayo batakiye amushyiramo nuko babona ko hari icyatanze umba yarumiwe yimbizi sha uzi ko umuntu bamushyiramo ibintu bitatu bamushyiramo serumu ebyiri bakamushyiramo n'ishashi y'amaraso biri gukorera icyarimwe yanyweye umunani wenda abantu babonye bamuzanye kwa muganga benshi bitewe guhamagara umuntu ati birarangiye ese ni uko ndeba muzi abandeba ari kurangira atavuga ayo maso gutya yagiye iriya yacecetse
atari kunyiganyiga atari kumva ikintu na kimwe ku buryo nawe ubwe yakangutse yibona mu bitaro ariko atazi uko yahageze nkuko mbari yazahaye bamuzanye yazahaye yatangiye kugenda areba uko agenda bamuzanye ageze kure ariko ukajya uri bari kuri uwo mama uringiye neza ngo uranamuganiriza ubwo akavuga kandi ukabona ntawe uhari muraganira akavuga by'umubajije agusubiza muganga ari kumuganga ariko akaba yagiye nkimara kubyumva ese niringira akariya kantu bavuze kuri radiyo kwa kuri nyine nakubwiye nahise niringira ndavuga ataka kantu nimba ari gutya koko mbese
Salama, salama. Hey. Turaje mana kugeza ikugenda ibyerekana ni imikino ya Thank you.
Harimo amazi se abariya sinzi ahantu batoboye ipine itiyo hano haraguru mbonye ba bandi bazikanika bahavuye mbonye bamwe bakanika amatiyo bahavuye buriya wasanga ari hano ruguru sinzi aho bavuye gukora ubwo nyine hari igihe aribo baba bayamenye buriya wasanga ari hano ruguru hari igihe bafungura nyine kuri ya itiyo bari kuyisana amazi agahita amanuka karuguri y'ibyo byose
barahantu ya ariko bahakoze ibyo byose mbonye bamanutse hano haragufi cyangwa se bakaba dufungiyemo kimwe angahe eh kumenya nta yageze mara mbonye nsigaranye nk'icumi yako papa yose yaba yafite yabuze igishoro kuyunga imbwa zikinguye igipangu hariya rwose bitese uyu ukuntu imbwa zikinguye igipangu zibanje gukubita zirakubita rimwe kabiri zigifungura zirabona bitangiye zifunguye zitirutse Ichisha. Ich. Ah, I'm from Malaysia. Kuyi yari kunyagi. Thank you.
byose tubabarire ibyaremye byose tumugisha ye uduhe ibyo dukeneye akira akira ya maturo akira ibyo dutunze fatanije na Kristo itanze igitambo kitagira Maturo da acirio di tempo go there go Yeah.